ari gukora abatarakora ubwo ni Ganijuru ni Ganijuru Elia ni Onana ni Osaruwe ni Rwatubyaye ariko bo gudi nk'akantu k'akaruhuko bo isani isaha bakora tubari utubazo dutoye marigehe kuko yaravunitse bikomeye ariko ni inkuru nziza ko Gasongo yaje ko arabavuga bati Gasongo bonye ahekenya amafaranga n'umukino numwe wabo wagicuti n'uwasegiteri yendo twakina tube tutaramubona ariga bari yabanyenda no kuba Rwatubyaye yagiye nabyo ubwabyo ni nogo usigara ugendera kuri Samuel na Mitima. Abariyo abandi bakakorega Gasongo ari mu bakinnyi bakomeye Rayon Sports asinyishije bwa mbere. Ariko rayirakenye mu makuru. Ndangize ngo rakenye mu mafaranga. Faranga yo barayafite. Ejo niba twara bavuze bakabyumva. Bahize bashyiraho ifoto ya anniversaire ya Onana. Dorutoni kuri Twitter. Ubwo ni Dorutoni nyine. Ni ubwo nyine oyibuga amafoto ubwo ikigaragara tuzakumbura umuntu uvuga ngo bagarutse mu myitozo ba ubwo ikigaragara Lyon Sport iri gusubiza inyuma communication yayo pari raporo yo mu bihe byashize irimo irigana abandi gusubira inyuma muri communication ariko bari gusubira inyuma muri communication kandi twemeranye ko ikintu kitwa communication nicyo gitunze Lyon Sport njyewe nigeze kubivuga kuri nicyo kitunze nigeze kimwe mu bitunze Lyon Sport nigeze kubivuga kuri APR ndababwira nti ibi bintu byo kuvuga ngo ifoto nti muyisohora nti mugira gute ariko uzi APR yasubukuye imyitozo Jean Pierre bari kumwerekana kuri website yabo n'amafoto yabo ari kuguruka nk'igisamagwe nzotanga yakuye umupira ku mutwe w'umukinnyi abafana bahita babigira inkuru bakavuga bati wow kipe yacu irahari iri gukora ariko iyi Rayon Sports uzi Rayon Sports yagarutse mu myitozo Gasongo yagarutse nta hantu biri ntabyo wabona ubu kuva bakina ya match ya Rwamagana ni naho ubwo Dorotone yatangiye akazi ikintu kiriho na amafoto yo kuri iyo match bagenda bagarura Norbert yari gukoma amashyi na Batadeo nyuma bagashyiraho Rwatubyaye ngo good morning igikundiro ejo bundi ejo bagashyiraho Onana ari guselebura bari kumena ha amazi ya anniversaire bagashyiraho Paul Were bagashyiraho akadomo gusa ubwo Paul Were niyo bashyizeho ku munsi ariko hari ikindi kintu gikomeye Frem urumva ari kuvuga ngo giye kuvuga ibintu ntabwo rukogeza renzaho ntabwo rukogeza renzaho ariko we yari yarakomunikaga yari n'umunyamakuru wa ikipe ntabwo rugufotora ari photographe n'ibyo by'ifoto ntabwo ari biba bihagije azi angle akora yo kuvuga ngo ikipe yakomeje imyitozo iritegura kujya Nyanza Gasongo yagarutse ibyo nibyo byakururaga abafana kuvuga ngo na Gasongo yagarutse ugasanga bagiye no kuruyenda ubu ngubu Rayon Sport wayikuraho iki oya n'umukino wateguye ku mbuga nkoranyambaga zayo gutegura abantu bakabavuga nawe ugashyuwa tumageze amakuru Nyanza nabo bakawumenya uyu munsi turi kuwa gatatu nta kintu bashyiraho ngo iri kwitegura Nyanza yakashwe ni ibintu biraho kandi ubwo ngo baravuguruye aha reka oya umusaruro muke w'ibi bintu barimo wa poor communication uzagaragara mu minsi iri imbere oya nyine oya kuzabata batari kugaragara ko bareye mwahura gugasanga ba postinza ayo mafoto y'ikipe yabo Inyanza muraho turaje ubu washyiraho ya Paul Were se bashyize ikintu gikomeye mu masaha 22 kindi kintu gikomeye nuko Rayon Sports burya yishyuza imyitozo yayo kandi burya umufana utamenya mu yishyuza utayishuhije ntabwo yahagira yahagira ateze atamaze kumenya ngo abakinnyi bari mu myitozo nabanga bari kureba turabibaza turakorera ikipe irakora imyitozo byari namenye Patrick genda biroha kuri Fidel wabashyizeho kuko namenye Patrick ibi bintu narinze aho guko abizi kuko yabikoze muri Kiyovu bari muri ya team ya communication muri Kiyovu sport na marketing narinzi ko wenda je kubivugurura ariko ndabona ayo muri Kiyovu yapfaga kuboneka ayo muri Kiyovu yapfaga kuboneka Kiyovu yakozemo biranga ahubwo ngiye cyo mvuga akomereza muri Rayo birangira baye yakoze na Paul nabimuruhaho Paul umuvugizi tareka zizi nawe nabimuruhaho tareka zizi se waramushatse ngo avuge uramubura ariko yakagombye kuba motive akaba cyangwa nawe baramurwanya sha nkubu Inyanza aho ikintu cyo ngiye gukurikirana cyangwa namenyera mu rwanya nawe nkubu Inyanza niba mugiye aho kuzi ngo bagiye kujya Inyanza bari kwitegura reka hari abantu y'abantu baje ari bashya baze bagashaka kuvugurura ibintu byose bagashaka kumena hasi ibi rero ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza uhera kubihari kuko hari igihe ujya kubishyira hasi yego uri mutsinda gutya uzashyira hasi ibindi ariko icyitwa communication ubundi cyo nento chable kuko nicyo gihuza nicyo kiraro gihuza mwebwe nabo mukora niba baravugaga arya ngo icyo bapfuye nuko bamubwiraga kuba ku biro full time ngo full time none se uhaba full time niba ntacyo atanga utarahabaga full time
akabari we watangaga ubwo murimo murajya hehe ni muri kongoboka kera umuntu yigeze kubashaka bari yo mubifateho ibi bintu tubabwiye oya kera umuntu mugira ngo ntibisenye ama equipe menshi yigeze kubashaka bakoze umuntu umwe araza yaramugize umukozi araza akazi ka kagacapa iminota 15 cyacyacya akumunsi wose akabara karangira akajya kuzikekagura azikekagura bateyeye bahagera satana batari kuko tutari kukubona bate none se akazi kanje sinakarangira aramwirukana bamusiza kandi akazi ko iminota 15 yabaga yagiye buze gute yabacyo araho nakoze barukiritundi rero araho nakoze cyera reka bazakura kuri tresu uhirirwa agahera mu gitondo yicaye aho ngaho allo hirya yisiga utuvuta bikageza saa 11 kakazi wa wundi yakoraga mu minota 15 wa wundi atarakara kandi cyakabiri ntibagiye kwiruka bakaje kugara wa wundi wa 15 wazikekaguraga hari imirimo byanze bikunze ubugomba gukora urumva uyu nguyu nawe ngo nta gikorwa cya Lyon Sport yatangwagamo amakuru akaboneka ariko ngo mpaka bashaka ko bayicaye ku ntebe kuva mu gitondo cyangwa umuntu niba eregasi nawe kampara nagende bashaka ko undi muntu akore ukora n'ese umwebwe ntumubona ko mubiba musubira inyuma hari social media ya cyangwa se aya magrupe ya WhatsApp washobora kuburamo ifoto ya Leo iminsi ibiri none sugira ngo abantu bayonka gute kuri uko nguko tareka zize nawe ndamukemanga ariko Jean Paul ndamukemanga cyangwa se bakaba barimo baritegura kujya Nyanza barwanya rwose tareka zize barimo baritegura kujya Nyanza nicyo twaba tubabwiye ryarusha mu gihe ryarushanwa rya Made in Rwanda ni kwa gatandatu ryarushanwa rya Made in Rwanda naryo ritarasobanuka kangwa makipe amwe namwe ari kugenda ariko Ferwafa nayo irashinjwa ko ari ukuvuga gusa itarababwira ngo bizagenda gutya bigende gutya no kuvuga gusa ejo nibwo jira tubwira ko ngo bakirimo ko bishakira umurongo ubwo niba bitarafa na Rwanda Convention Bureau ya biranagoye ko ama equipe yakubwira ngo ari kwitegura ariko subundi cyo hari ikintu kinsetse ayisigari ni izatuma rito iyo jone ya champion ubundi barayikurira hiki ayisigari imwe ni izatuma uwo munsi wa karandi ntabwo bayikuyeho karandire niko yari panze ubwo se niko yasohotse ubwo se panze neze urumva bateganyaga ko apeli ayisi kigali zikina ereka nabyo jambo nabyo nyine ntabwo ari byo koko nko mu Burundi barakomeza n'uyu munsi champion yabira byo byakabaye biperitiriba ngo nuko ngo izo ayi sigari na apeli zakinye ubundi si birara niko zibifite ntizibifite ntizibifite.